ibintu bibiri bikanganye. Ive muri kariyeri yawe ni hehe hantu wanyuze wishimira cyane, ni na hehe hakubabaje cyane? Mu maekipe mu maekipe ibihe navuga nibuka byanyoheye ni igihe nari ndi muri aperi, kuko nubwo twese ibyo bihe nabyo ni byiza, ariko aperi igihe cyose sinari ndimo nakubwira ko byambere ibihe byiza cyane, kuko impamvu mvuga ko byambere ibihe byiza, nari nkiri umwana, ntabwo nari ntekereza, ntabwo natekereza ku mafaranga, ntabwo natekereza kuki, natekerezaga gusa gukina vole. Noneho nkayikina mvuga ati ndi mu ikipe, urumva abantu bose abakinnyi bo barabizi, iyo ukinira aperi wumva ko ugenda nko muri bisi ya gisirikare, uvamo nyine wumva wubashywe nawe ubwawe nyine ukumva ufite confidence. Ibyo rero byaranshimishaga cyane, urumva rero kuba narahuriyemo n'abantu bagiye bari bakuru bose bari bafite byinshi nigiragaho, nkahuriramo n'abo batoza, byambere ikipe nziza. Noneho nakomi n'abakinnyi bose twabanaga bari abantu beza cyane ku rwego rutarabaho. Urumva rero uko noneho uko bagendaga bakuru basohoka hakagenda haza abana, nanjye nyine abo bana bakagenda nyine babona ko nanjye meze nk'aho ndi mukuru kuri bo, nkaza nyine ngenda numva ko nanjye ndimo kugenda nyine nibona. Ariko uko iminsi yagiye ishira, urumva nyine hatangiye kuvaho rwa rukundo cyane, hatangira gutezaho ibitekerezo by'amafaranga, kubera ko urumva niko umuntu aba agenda akura. Ubu ikipe navuga ko yakabaye inshimisha koko, ubu navuga ko ari Gisagara kubera ko bariyo ndi gukina, kubera ko urumva ku bintu bijyanye na financial ni ikipe igaragara nk'aho ari nziza. Niyo mpamvu rero ubu navuga ko kubera ko mu iminsi ubu urumva maze gukura, mfite inshingano, mfite ibiki binsaba rero nanone ko ntekereza cyane ku bintu biri financial kurenza uko natekereza ku bindi bintu. Ubuzima bwa Gisagara bumeze bute? Gisagara ni sawa biraho, yego ntihaburamo ibyo nakwita utubazo cyangwa se ibibazo bikomeye, ariko stili nyine mba mukiri umuryango mukaguma gufatanya kugira ngo murebe ko mwatera imbere. Ive twabonye ukinnyi muri rayiti ariko muri iyi minsi umaze iminsi ukina muri lefuti cyane, ni ukuvuga ngo wagarutse muri lefuti cyangwa uzarya hose? Oya, ubu nahisemo. Urumva mbere nakinaga rayiti kubera ko natekerezaga ko kuko hanze iteka byose ubwo nagombaga kujya hanze nagombaga kugenda nk'umurayiti, kuko ntabwo nari nzi resebusiyo zanjyana nk'umurefuti, uretse nanjye n'abantu benshi cyane. Navuga ko ubungubu ubu bwo urumva nikomitinze ku kintu kimwe, kuko naravuze kubera ko rayiti ubungubu sinabishobora kubera akaboko, kubera ko muvomanye niyo muri rayiti ya buri kanya gukoresha imbaraga cyane, ntabwo nabishobora kubera akaboko karwaye. Rero naravuze okay, reka mfokasinge kuri iki ngiki kubera ko n'ubundi nicyo nshoboye. Resebusiyo ntabwo ari uko ntari nziza wenda cyangwa ahubwo ntabwo nazifokasingagaho cyane kuberagaho. Urumva hari igihe nkawe kuko uri umutoza uba nyine ubibona ko umuntu ashobora kuba azi cya kintu, ariko kubera ko njyewe narabitekerezaga ko wenda nshobora kugerageza. Amafaranga yaba ari muri rayiti rero. Urumva amafaranga niyo umuntu aba atekereza cyane kubera ko hanze nagomba kugenda nk'umurayiti. Niyo mpamvu rero ahantu hose na fokasinga nagomba gushaka rayiti byanga byakunda kugira ngo nyimenyere ninja kujya hanze nzabe mfite imbaraga zo guca gukina rayiti. Ariko kubera ko navunitse, kubera ko nzi ko nta rayiti ntayishobora, na fokasinze nyine kuri lefuti, ubu nyine nanjye ndi mu lefuti, mu bandi tuzagenda dutere niba ari ugutera. Ninde mukinnyi w'icyitegererezo kuri wowe mu Rwanda cyangwa no hanze? Mu Rwanda aho yitwa mukunzi niwe muntu mprefera, nanahere kera mprefera kugeza n'ubu ngubu, kuko ndibuka tukiri muri groupe kaminuza yari irimo gukina na kavesi, mukunzi arimo ahandi harimo mashini bateraga turametri, nkavuga ibi bintu ntabwo bibaho, imana nimbabare nanjye nkabasha gukora ibintu nk'ibi. Mwumva nyine mukunda uko nguko, noneho na lifestyle yiwe, uburyo yimereye, uburyo yitwara. Noneho uko iminsi ishira ngenda mwaprochinga nyine kugira ngo menye se ni muntu ki, noneho ambere imfura nyine urumva baramfasha ngira inama, bituma mukunda cyane, bituma nyine mufata nka role model wanjye. Kuri ubu navuga ko nta wamusimbura mu Rwanda kubera ko nta wundi role model wundi nkeneye ubungubu. Ubu hanze ho ni benshi, ubu bitewe kurebera muri lefuti nkunda uwo bita Leo,
ngakunda ngapete ni benshi nyine ngenda nkunda abantu bitewe na karite yabo nako nshaka kubigaho ariko ubu ngubu Leo na ngapete na Zaitsev ni bo bantu mvuga ko nkunda cyane utabonye muri iminsi witwa Douglas banza Douglas nawe ni mwiza ariko ayibanza kiri muto nagaraza mbe arao Ive tumaze iminsi tubona ama post yawe kuri Instagram ubushaka gusobanura okay imeze nka film okay imeze nka nkuru kubikirana rwa film ariko umuntu utabizi ni ibiki rero buriya sinabona ukuntu bigusobanura nonanga ariko ibintu ngiye postinga byose kuri jewe yabifite icyo bisobanuye wenda iteka iyo umuntu ashatse kubijyamo cyane ahita abona arabambwira ko nanasaze undakambwira ati ampaye turiya amatabu yamusajije urumva ariko mu by'ukuri bavuga ngo urumogi rwinshi ariko mu by'ukuri naga ariko babimeze iteka buriya wenda nshobora kubishora kuboneka none cyangwa se mu yindi minsi zaza ariko buri kantu kose mba nashyizeho hariya kaba gafite igisobanuro kuri jewe cyangwa se wenda kubyigihe cyanjye kizaza niyo mpamvu rero nago njye nekereza nabi ku muntu ubimbwiye ahubwo ndavuga okay cyari igitekerezo cyizo wari umpaye ariko ntago mbashije kugifata neza bitewe n'uburyo bakimpayemo ubwo rero sinzi ikindi kiyobere navuga ariko n'ubwo ni lifestyle yanjye wenda na mbere y'uko mpostinga nabishyizeho ndavuga iyi ngiyi ni account yanjye shyiraho ibyo nshaka niyo mpamvu rero nakakira igitekerezo ariko gitanzwe mu buryo buri positive ariko urumva iyo umuntu aje akambwira ati oh tiba mutipe rwose urumugira umumereye nabi ndavuga okay ni igitekerezo cyiza ariko ubimbwiye nabi nyine bigatuma nshobora kuba nagufata ukundi kuntu ariko nta kintu biba bintwaye kabisa muri sibiriya bintu wazabifasha ukabyegeranya ukandikamo nk'igitabo urumva nibyo nanjye nakabaye ntekereza ariko kubera ko igitabo biragoye kujya kwandika ibyo bitabo biragoye ari umwanya nago nabona bitewe n'uko ndi umukinnyi ari n'uburyo babyandikamo wenda ntazi cyangwa se wenda ni ibintu bigoye cyane ariko njye ntekereza ko kuba mbishyira hariya mu gihe wenda ntazi runaka hari igihe nzongera nkabisubiramo nkabifata wenda nkakuramo iby'ingenzi bitari ingenzi nkabyihorera none nkakora ibyo koko numva nifuza kuzakora kugeza ubu ngubu volleyball yakugejeje ni iki wabwira umwana urimo uzamuka tuvuge urugero tuvuge nka ba Romeo ba Messi ba Shaka bari abahungu batoya bose kugira ngo bakundishe umukino ni iki volley imaze kukugezaho kugira ngo umwana wawe yumve ko gukina volleyball atari ukuza kwiyamiza gusa n'umubyeyi n'ababyeyi kugira ngo hari abatekereza ko nta uwo mukino nta kamaro ubundi ikintu cya mbere uyu mukino tuwukina kuko tuwukunda akenshi wenda nta n'ubwo ari ukuvuga ngo ni ibihembo cyangwa ikiriko ni ibyishimo byawe uba urimo umeze nk'aho wishyurirwa ibyishimo byawe ikindi ukabibonamo inyungu ikintu cya mbere umenyana n'abantu kandi bakomeye bashobora kugufasha mu buzima bwa buri munsi tukamenyana nawe na Shema n'abandi bantu benshi cyane bagiye bakomakomeye ku buryo igihe icyo ari cyo cyose wagira ikibazo uba ufite umuntu wahamagara akagufasha ikindi ibijyanye n'ubukungu uvanamo amafaranga agufasha nta kandi kazi nkengere nishyurira inzu nkigaburira nkinywesha nyine nkabasha guhaza ibyifuzo byanjye wenda sinavuga ko ari byinshi ariko byanze bikunze iteka iyo umuntu abona saleri hari abandi bantu runaka ku ruhande nabo bagenda babyungukiramo wenda navuga hari umuryango wawe hari inshuti zawe hari abavandimwe nubwo bitaba ari byinshi ariko hari akantu runaka bagenda nabo bungukiramo cyane rero wenda nka ariko nanone bigako iyo bikoranye ubuhanga kuko urumva amakipe y'iyi minsi nabo bazi ubwenge icyo baba bifuza ni ukukuvanamo ibyo wowe ufite bakagusigura aho ngaho ariko iyo ubashije nawe kuba uri umuhanga ukabasha kumenya ko ibyo bintu ufite muri ako kanya ejo cyangwa ejo bundi bishobora kugenda bigufasha nyine kubiha agaciro ukavuga okay niba ngiye gusaninga contract ndaba nzi neza yuko bari bumpe ibi n'ibi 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 batabimpa nkabijyana ahandi kubera ko nibyo nyine ngurisha niba mbigurisha rero ukaba udashobora kubigura cyangwa se ukabigura nabi ndabijyana ahandi hantu ngo ari bubone ukuntu agaciro kanjye bakabona ku mafaranga nk'ababyeyi rero noneho giti cyanjye nabisabira ko bashyigikira abana babo kuko iyo umuntu agitangira vore biba bimugoye nta kintu kimwe ababonamo niko navuga n'amafaranga yo kugura imiti kiba ari ikibazo
ariko ababyeyi bagiye babafasha bakabagurira inkweto bakabafasha nyine cyane cyane kubashyigikira nko kuri match nk'uko ngo akaba yaje akaza akamutininga mu bitugu akavuga eh mwana wanjye rwose wakinye neza wakinye nabi nyine akamugira inama akamuba hafi ibyo byonyine byo akenshi umuntu abakeneye none uko iminsi igenda ishira uko ugenda utera imbere ugenda ugira ku rwego rwiza ukabona harimo abarimo kujya hanze naravuga ko ari araba mbere wenda ariko n'ikindi kicuno cyo kizaza n'abandi bakajya hanze iyo riri watangiye kujya hanze iyo watangiye kujya mu makipe akomeye yahemba neza biragufasha ubasha nyine kubaho ubuzima wifuza nta muntu wasaba ikintu na kimwe wifuza ukabasha kubaho uri independent nyine wigenga nicyo kintu navuga.